ko bakunzi ba televiziyo Rwanda bakunzi b'ikiganiro cya Tala Azmit kongiye kubaha ikaze. Uyu munsi tukaba twasuye umunyabugeni. Ni umuhanzi ufite ibikorwa byiza cyane bidasanzwe, ngira ngo namwe murabyibonera hano inyuma yanjye. Uyu nguyu nta wundi akaba ari Bernard Birasa, ngira ngo twamuha ikaze muri aka kanya akaza aganasuhuza inshuti ze n'abadukurikiye akanatubwira ibindi bikurikira. Birasa, uraho? Muraho Belinda. Yes. Ahangaha rero tukaba tugusanze nanone muri gallery yawe. Aha turashaka utubwire, turabona ibintu noneho bishyashya byiza cyane. Ibi bihangano byawe urabona bikoresheje ubuhanga bwinshi. Hari ibyo twigeze kubona ariko ibi ngibi birarenze. Ese tubwire Birasa, ibi bihangano byawe ubuhanga bikoresheje ni ubuhanga bumeze buti kugeza ubu? Ndagushimira kuba wongeye kugaruka kugira ngo tuganire ku bugeni bwanjye mbugeza ku Banyarwanda muri rusange. Ibi bihangano nk'uko ubibona birikoresheje amarangi. Nkoresheje amarangi, ubundi n'ubusanzwe nkoresha n'ibiti sculpture, ariko ubu ni amarangi nakoresheje nk'uko mubibona. Nkoresha amarangi bita za acrylic, n'amarangi yagenewe gushushanya, nta nubwo nk'uko nabikubwiye nyagurira za Nairobi na Kampala. Ahangaha ariko turabona ari bishasha, sinzi ko bimeze, hari ubundi bumenyi wongeyeho? Oya, ni ibisanzwe, uretse ko nyine uko umuhanzi agenda akora ahanga agenda yunguka n'ibindi uko nashushanyaga mu myaka yashize siko nshushanya ubungubu, siko mpanga. Mfite ubundi buryo nsigaye nkoresha bwo guhanga. Bernard, ngira ngo muri bimwe muri ibihangano byawe ni ibihangano mu by'ukuri binogeye amaso, ariko aha twakwifuza ko wagira ibisobanuro utubwira kuri ibi bihangano bye kugira ngo n'umunyarwanda utabisobanukiwe neza abashe kubisobanukirwa neza, amenye ese ibi akora abikora akurikije iki. Ese ngira ngo wagira icyo utubwira. Urakoze Belinda. Ibihangano byanjye akenshi ntusha ku muco nyarwanda gakondo w'abakurambere. Nk'aya matablo harimo nka scenario ni sequence par sequence, ni ibintu bigenda bikurikira. Nk'ubu nk'iyi tablo, iyi tablo niyi, izi zombi uko ari ebyiri uko zibona ni tablo y'ubuzi umukobwa w'umunyarwandakazi wujuje ibyangombwa by'umuco nyarwanda. Aha turabona agaseke burya ni ibanga, nikavuga ibanga. Umukobwa wubahije umuco nyarwanda wagize ibanga, umukobwa utagira ibanga burya bamwita ni igishuba ziko, sinzi ko namwita kwa naha ngaho uramubona. Iyo umuco nyarwanda si nka Nyiramariza undi mpara yacuranze utaruje umuco nyarwanda uta respect umuco nyarwanda, uramubona bo. Ahangaha rero umukobwa wanjye yujuje umuco nyarwanda hariya yashingiye nk'uko ubibona ubu ngubu. Aha ni ukuvuga ngo ari mu rugo turabona ahangaha aya ni amasaka. Ni uburo abanyarwanda benshi ndizera ko babuzi, abatabuzi bambabare ariko bashobora kubimenya. Aha noneho nyuma aza kurambagizwa yarunguwe n'intore. Muri make iyi tablo ni philosophique. Uyu ni intore yamurongoye, azamukingira izuba, amukingire, amuproteje imvura, amurinde abanzi, amurinde abanyuracyanzu. Nk'uko ubibona ahangaha ni virginite, ni isugi, yarongoye isugi muri make. Bo hariya rero hari hirya uyu mukobwa wanjye yashingiwe. Muri make nyirabukwe yizihiwe yamuhaye igiseke. Okay. Kuko muri yamuhaye. Aha niho twavuga ko
baje kumuhemba yoya ni mu bukwe aha ni mu bukwe yamuhaye impano uko yabaye mu kazana izi nka se zo zivuze cyane urakoze urakoze kumbaza ku izi nka ye umukobwa wabaye muzigamabanga arakobwa akobwa ijana mu muco nyarwanda umukobwa n'umukobwa bivuga gukobwa ubundi batarabizi biva kunjika gukobwa voilà aha ya twifurufi kimwe nyine nivyo nyivyo urabona afite igisabo yabaye aha yageze mu rugo yageze mu rugo atangiye umuco nyarwanda ahanga ha rero yabyaye sasa yizi urugo yungutse umuryango Bernard mubyukuri ibihangano byawe birashimishije cyane ariko sinzi hari abahanzi hanzangaha bafite impano nk'izi ngizi ariko batarashobora kuzidevelopinga ubushize ubwo twari kumwe Bernard waratubwiraga abanyarwanda ko hari icyo uzakora kugira ngo ubashe kudevelopinga iyi mpano igire mu bandi kugeza ubu ngubu bigeze he kugeza ubu ngubu nta ariko Berinda uvuye hanga ntagikirashira ariko ngiye ubu nishimira ko ubu na ministeri hari inkuru namenye ko ikordari igiye kuba ikordari full ibe section ibe mbega bira bya tronc commun basi nababikuramo umwana atangirire hasi amenye umwuga we Bernard turamushimira mu byukuri cyane kuko iyo akora ibihangano bye ntabwo yibagirwa umuco we ntabwo yibagirwa umuco nyarwanda ari nayo mpamvu akenshi dukunze no kumusura kuko uretse no kuba tubona ibihangano bye ngira ngo hari icyo bitwigisha mu muco nyarwanda hari icyo bitwibutsa mu muco nyarwanda ku buryo ngira ngo nk'abana batoya cyangwa abakobwa batoya hari icyo nabo bakwiga bakurikije ibihangano bya Bernard kugira ngo nabo bazabashe kubona ngira ngo ibintu nk'ibi ngibi bazakobwe urakoze cyane ngira ngo Bernard hari ku nkuta zawe nigeze kubona zanditseho amagambo atandukanye ariko mu by'ukuri ntabwo nigeze mbisobanukirwa ngira ngo hari icyo wabitubwiraho n'abanyarwanda bakabasha kumenya icyo washatse kugeraho wandika ariya magambo buriya ariya magambo nubwo tutaragera ndayakwereka iriya ni imitako ya kinyarwanda ntago batakaga mucyuka tubyite gutyo numwuga umubeshejeho umuhesha agaciro nk'umunyarwanda ndetse kandi bihesha n'agaciro igihugu cyacu kuko iyo umunyekongo aje akabona ibihangano nk'ibi ngibi akabikunda akabigura no kuvuga ngo cyagihangane cyajyanye mu gihugu cye hari image gitanga mu gihugu cye ndetse uretse no muri Kongo no mu bihugu bindi byakure aho ibihangano byacu uduseke n'ibindi tubisanga ahangaha tukabanyira ngo dusaba abanyarwanda bafite impano ngizi ko bakanguka nabo bakagira ibyo bakora kuko mu by'ukuri ngira ngo ni amahirwe menshi kuba ugeze kuri uru rwego ni amahirwe menshi cyane nanjye ndabishima Imana ndabishimira Imana yatumye uru rwego ndugeraho cyane Bernard nkuko nabivugaga hari abanyarwanda mu by'ukuri bafite impano nk'izi ariko bakitinya batarashobora kuba bazishyira ku mugaragaro bagifite ahari sinzi nimba ari complex cyangwa se ntabwo barishyira muri iyo confidence yuko bashobora nabo gushyira ku mugaragaro ibihangano byabo nk'ibi ngibi bikamenyekana ahangaha iyo tubona abantu bake cyane mu Rwanda bashobora gukora ibintu nk'ibi ngibi tubwire se wowe wabagiriye inama njyewe inama nabagira baravuga ngo ushaka arashobora iyo wishyizemo ikintu uragikora uragikora pe kuko nanjye nakwiheraho nakubwiye ko natangiye muri 97 nibwo nakoze amasculture ya mbere amasculture ibi bibajije mu biti amasculture ariya bakoze mu biti nk'ibyo nabitangiye muri 97
none aya marangiriro nkoro nayo nigishije yewe ni ye ni specialize ni specialize mu mamonima habiri wabonye harahe muri jardin ni specialize mu masculture nyine ukoze mu biti amarangi ariko nyakunda nge nashakaga kuzaba peintre sculpteur no mu artiste nize kwise aba peintre sculpteur ni bakenze ibyo rero biranezeza cyane iyo twata bari mu peintre cyangwa ari mu sculpteur jatsi naravuga ko ni ibintu bidasanzwe kuba none undi n'umunyarwanda ntari n'umunyamahanga nkaba ndi mu peintre sculpteur ni ibintu nange numva nishimiye kubwo ibyo rero nkavuga nti ntihazagira uwitinya niba wumva ari impano ufite yidevelope yidevelope kabisa n'imana igenda igupushinga igufasha igusapota kuko akenshi abanyarwanda bagira ikintu cyo kwitinya akavuga senda bishobora ese abenshi baka akumva yuko gukora ikintu nk'iki nanone akeneye ubufasha buva ahantu runaka ino ugasanga ngira ngo ari nayo mpamvu Bernard na leta ikunze gukangurira abanyarwanda kwihangira imirimo tutafe burya ni ukuvuga ngo nibyo nari ntangiye nkubwira ni ku isoko ry'umurimo akazi ni gake abanyarwanda biga ni benshi ibyo twajya tubyumvaga twabyumvaga za Kameruni za Kinshasa muri Congo tukabyumva za Abidjan ngo barisansiye ni benshi bararangiza ari benshi ntabwo mwese muzabona akazi ugomba kwiga kwihangira umurimo aha ndabivuga wenda iby'ubugeni n'ibindi bindi n'impano ariko nawe niba wize wiguzi kuzahanga akazi niyo utahanga ibingibi uhange n'akandi kazi ushobora gushaka mu imibereho udateze amaboko leta guhakazi ngira ngo abantu benshi bakabaye bigira ku bantu nkamwe kugira ngo babashe kumenya uburyo bakwihangira imirimo kugira ngo bamenye uburyo aho kugira ngo umuntu abyuke yicara ku rubaraza cyangwa se agenda mu muhanda gusa no nta kerekezo afite ibi ni ibintu byiza umuntu abakwiye kwigiraho kugira ngo bibashe kumuteza imbere Bernard ahangaha twakubaza tuti ese nyuma yo gukora ibihangano nk'ibi byiza cyane ufite gahunda yihe yo kuba wabimenyekanisha uretse no mu Rwanda no hanze y'u Rwanda tuzi ko agaseke ku Rwanda kageze kuri kinjiza amadolari menshi mu Rwanda ibi ni ibihangano bidatandukanye cyane n'agaseke cyane ko ako gaseke turuzuzanye agaseke kuko nk'ubu ndereka agaseke cyo kamara hari abakabonamo umutako gusa ariko ubundi agaseke mu muco nyarwanda gakora n'ibindi aho urabona akabitsiburo akabika ibintu byinshi cyane ni ukuvuga yo Bernard ngo ibi bihangano byawe ubifashe ukabijyana hanze y'u Rwanda hari icyo byatanga nabikunda burya n'umuco nyarwanda umuco nyarwanda burya ni na abstrait urazimije abstrait ni ikintu kizimije udapfa kubona n'ijisho ryambaye ubusa ukibona umanje gucengera mu uwo muco nyine sasa urabona habadamu bambaye umuco nyarwanda barakenyeye igisabo nta handi upfa kukibona ku isi niba banabifite ku isi bafite ibindi bisabo byabo bafite ukundi bimeze ariko ibyacu ni agahebuzo kuko n'ubusanzwe ikindi nawe ikindi ndateganya nari iyo gahunda nigeze kwibaza muri Minisiteri y'umuco na siporo ndateganya kuzapanga rimwe urukereza rwagiye kubyina hanze urabona nk'umuntu wakunze ingoma wakunze ababyinnyi b'abanyarwanda yakunze abagabo intore ukuntu bambaye yakunze abakobwa urabona ukuntu yiya umubyimba akaraza umubyimba agatahana umuzungu
agahita tahana tabu. Yes. Eh je harano nigeze kujya hanze muri Rene Palatina urukereza rwagiye cyo. Barabyinye abazungu. Babyinye hanu bita Tres Garden. Babyinye na Mayanze. Abari Tres Garden baje Mayanze baje kureba bukeka bakurikirana. Ndavuga nti ibi bintu iyo aba ndi nazanya matabu. Nta kuntu umuntu wakunze ababyinnyi b'u Rwanda atatanye itabu ngo ashyire mu nzu ye. Birumvikana. Nawe urayibona. Yes. Nanjye nubona yikoze ubu ndayibona nkumva nishye. Nka ndayikunze kandi ndi hoteli wayeze. Urabona. Urabona intore zihariya. Intore zikaraza umubyinnyi. Urazibona. Nta kuntu utakunda. Nta kuntu utazikunda. Zacinye umugara. Urabona ukuntu icyo bita elegance muri Eve. Kandi amataburo yanjye. Je ne fais que exploiter les lignes. Exploitation des lignes. Mura hamurunguza ko hazara. Nguzu tunguranye no. Ni nama spirale, ni mirongo njuwa ni mirongo. Urabona hano iba